Nk'uko mubizi, aracyari wa wundi mukunda kubana mu nkuru zitandukanye hirya no hino. Amakuru byagiye bibera hanze ndetse no mu Rwanda n'ahandi hose hatandukanye. Ni nyuma y'aho hakomeje kuba havugwa inkuru itandukanye y'umwana w'umubyinnyi wakundaga kubyina cyane indirimbo zisanzwe z'abahanzi b'Abanyarwanda. Ni nyuma y'aho yamaze kuba yakirukanwa, uwo ngo bakaba bamwita nde? Bamwita Dani wo muri Morix. Uyu mwana yamaze kwirukanwa muri Morix, bamwirukanye kuko imyumvire ye idakwiye n'uko yari asanzwe yitwara. Morix iravuga ati uyu mwana yari amaze iminsi anywa ibiyobyabwenge ndetse n'aha agera ashaka kuba yashaka gufata abakinnyi bagenzi se cyangwa abadanseri bagenzi be ku ngufu. Ni ibintu bitashimishije manager wabo, ni ibintu byamubabaje cyane. Kugeza n'aho yafashe umwanzuro wo kumubwira ati va mu ikipe yacu turaguciye wigendere. Danny Morix aragira ati njye mfite TikTok yanjye bagomba kuyinsubiza, bitari ibyo ngibyo tuzaburana paka. Manager wa Morix yahise amwambura TikTok yari afite, biba ngombwa ko Danny yerekeza muri RIB. Danny Morix yagiye kurega muri RIB, RIB yakira ikirego cye ariko baramubwira ati wowe ahantu ugeze ntabwo ukwiye kujya mwa biriya, ahubwo ukwiye gusubira mu ishuri. Danny Morix kubera ko kutumva kwe yanze kubyemera ahubwo ashaka gutuka. RIB nayo iragira ati ushobora gutukana tukagushyiramo ukazamaramo imyaka n'imyaniko. Danny Morix yarahagurutse n'akababaro kenshi cyane asohoka hanze ku marira menshi cyane. Aravuga ati nubwo banyambuye TikTok yanjye ngiye gukora uko bishoboye kose nzagere ku ntego yanjye kandi bizakunda. Ni nyuma y'aho akomeje kuba yagaragara ku ma TikTok menshi se cyangwa ku ma YouTube ari kugenda yerekana akababaro ke. Morix aragira ati murye ndye ariko ntanjye nzabaho, ibyo mwakoze byose nzabereka yuko byabaye imfabusa. Uyu mwana nyuma y'aho ari kugenda agaragara ku yandi macano se cyangwa ku yandi ma TikTok ari kugenda ayakoreraho kugira ngo abashe kuba yamenyekana. Ikintu iyo ari icyawe n'Imana iba yakikwemereye nta hantu cyagucikira. Uyu mwana yagize gutya ahita afungura YouTube ye ahita yita Danny Dollar. Iyi channel yahise izamuka byihuse cyane, ariyo mpamvu ashimira Imana kuba yuko ibyo yamukoreye ari byiza cyane. Nta gukora kutagera kure, nawe uzakora bizakunda nubihesha mu Imana umugisha. Danny Morix aragira ati njye nzakomeza nkore kandi bizarangira ngeze ku ntego yanjye kandi n'icyo nifuje nyigeraho. Uyu mwana afite impano yo kubyina kandi akagira n'impano yo kuririmba. Ngayo nguko amakuru ya Danny Dollar nababwiraga. Niba ukiri mushyashya ibuka ko wakanda ku ibuto ya subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri ibi biganiro. Murakoze cyane, reka dusubire ubutaha. Bye bye, ciao ciao.